Umva we demu, vayo hano nkwereke ikintu. Mbasha nkaza bino bintu tubishyira hano hanze nkwereke. Mbese njye niyishake se? Nanjye isaha ikubita umuntu. Ndakwica murumuna wawe, ndamwica. Yerekeranye. Kabisa noneho menya nambaye neza kabisa uko bisa kose. Koviye ibintu byose se noneho hari intambara ya gatatu y'isi gutegura cyangwa intambara ya kabiri y'isi? Hari ahantu uteganya hari intambara ya kabiri uko bigiye utanga rambo? Byihorere, ya murumuna wawe igihe namutumiye kugeza iki gihe ataraza ibyo namutumye, kandi nshaka kubikoresha, urabona ndabikoresha igihe. Ese Riviye, icyo nicyo uri mukubite kwe? Noneho viye. Akagusasa. Viye, reka nicomokere mbe nogeze inkweto zanjye mu kanya ngiye kwigendera. Ya, reba irasa. Ndabona ibyo wanshakira birangiye. Iraseye. Shaviye rwose wanjye genda hawe njye kana nigeze. Ugiye kumubwira amazina yawe yazaza akurikiranye n'ayo mu gitabo cy'ubugingo. Riviye, ahubwo ntari bikagereyo rwose, kangereyo mwakagera rwose. Abanyarwanda ihagurutse urwumbaza iki ikibazo ngiye kukubaza. Ubwo cyangwa ya? Viyarimo cyangwa ntawe urimo? Yo, viye arakwica rwose, viye arakwica rwose. Ese ngo byagenze utubone? Umva ngo arakwica ko reka nkubwiye, sibyo? Afite umujinya, yarakaye, none yazanye isuka, igitiyo, ipiki, inyundo, ibintu byose mbega yabizanye. Ariko gukubita ahubwo inama nakugira wowe, waza tukagenda, urumva, ukajya kwiyandikisha, ukaza ukamubwira ko watinze ukujya ute, wajya kwiyandikisha mu gitabo cy'abapfuye, ukaza ugapfira ku murongo, arakwica umwanzuro wafata. Ahubwo nyerekana iki? Oya, garuka gato. Ahubwo mva nkubwire, Nyine mwaza mva uretse gato nkubwire. mbanza nkubwire, sibyo? Baza we cyangwa se uze tujyane hano hepfo turebe ko twabona akarimbi, sibyo? Ngucukurire uzi ukuntu uza kujyamo, naho ubundi viye arakwica umujinya afite urenze ibindi byose. Oya, rwose. Ahubwo njyewe kanigendeye rero nshaka isoni, urumva? Oya. Ubu Mba nyine nkubwire. kabanze bashaka isoni, urumva? None indangiza inze ngire by'amafaranga isanduku yaciye, isanduku yaguciye. Oya rwose, umva nyine mva nyine Iki? nkubwire, Iki? ngwino nkubwire. Iki? Nyine Iki? mbere, Uramaze. bamerekeze. Aho gukorera nafashe. Nyine mva Soni. nkubwire. Mva nyine bro, mva nyine Iki? tuvugane Iki? gato Iki? twumvikane. Iki? Wamerekeje ukajyana tukansabira imbabazi, basi nyine nakinjira. Umva nyine nkubwire, umva nyine nkubwire. Umva ikarume nkubwire. Nidusangira nijoro ndaguha ikiko kibiri. Kuri kumana. Serisoza kuza kukiyemo. Sisi rwanda kigoma. Vuga ati vuga ati sasa agashira none uraza kuza Sisi kukiyemo. ragashiraho na mpinduke kamambiri cyangwa mpinduke ifu y'igikoma. Sana hari sibyo? Amaze nkubwiye tugende. Twarikoreshe murumuna wanjye.